Hello my friend, mumeze mute? Uyu munsi ngiye kubereka uburyo umuntu akora subscribe. Maze igihe kinini cyane mbigenzura, nkasanga ushobora kubwira umuntu ngo nkorera subscribe, akagenda akikorera kuri ka gatoki ka like, akagira ngo ni subscribe akoze, agahita akubwira ngo yabikoze. Tudatinze rero, reka turebe uburyo bikorwamo, nawe ubutaha umenye uko ubikora, uzajya ubikora. Uraza winjire muri YouTube, noneho tuvuge ubu mbonye videwo umuntu yari yampaye, wenda ngo nze kureba, ngiyi ya videwo. Tukimara kuyiplayingaho harahita haza aha ngaha gutya. Urabona iki gice hahita haza izina rya channel y'uwo muntu, hakaza na subscribe. Dore subscribe ngiyi tujya twumva. Noneho hari ukuntu ubwira umuntu ngo uze kuyinkorera subscribe, we akaza akikandira aha, ugasanga niho umuntu yakanze honyine, akumva ngo byabaye. Noneho reka turebe ukuntu bikorwa n'iyo ukanze subscribe icyo ukurikizaho. Step ya mbere ni ugukanda subscribe. None ukimara kuyikanda, wa mukara wari uriho uvuyeho, birahindutse, dore ngaha. Bikimara guhinduka rero, tayari uba wakoze subscribe, ariko ntago birangiye, hari ibindi bibura kugira ngo bibe byuzuye neza cyane. Uhita wongera ugakandaho, kuko urabona ko byahise biba inzogera. Uhita wongera ugakanda kuri iyi nzogera turi kureba. Ukimara kuyikandaho haraza aka gataburo tubona hano, aka ni aka gataburo. Turasabwa guhita dukanda hano kuri all. Ukimara gukanda kuri all rero, ubona ko ha hantu hacu twatangiranye subscribe yahavuye, hari ibindi byahaje. Inzogera yahise isa umukara. Guys, ni uku nguku bakora subscribe. Bya bindi umuntu akubwira ngo yakoze subscribe yikandiye hano, dore aho ahita akanda ngo ubwo byarangiye. Ibi byo rwose ntago bikunda, ntago iyi ngiyi ariyo subscribe. Subscribe ni iyi ngiyi. Okay, noneho aka ngaka ikintu kitwa aka ni like. Ye kano mukunda kwita subscribe, aka ngaka niko like. Aha ngaha uba ukunze ibyo uwo muntu yakoze. Urabona ko byari 9, bihise bihinduka biba 10. Ibi nibyo bita like. Tayari ubu noneho namaze guha uyu muntu ibyo yari akeneye. Step ya mbere yari iyo gukanda aha ngaha, iya kabiri ni iyo gukanda aha ngaha. Iyi ngiyi twayita nk'iya gatatu, kuko iya kabiri uhita ukanda ku nzogera. Guys, iyi videwo niba igufashije, urasabwa gukora subscribe, ugakanda n'inzogera turimo turavuga. Ukandika no muri comment niba hari kino video yaba ikumariye, kugira ngo ejo bundi nzabakorere n'indi video numva nishimye kubera ko hari icyo mwamfashije namwe. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, nshuti zanjye.